ako none wenda hari igihe cyo comment irazire kuvuga iti none James kuri Amerika ubufasha bwo Zidane aratanga akabugenera umuntu uri hariya cyangware nangwa se Uganda uzaba umugezaho nangwa se uzava Amerika ubumugezeho nangwa se hari intumwa bifite zaba umugezaho nangwa se uzabimugezaho gute wabidusobanura hari mwiyo nzira umuntu tukabimenya yewe ntibanabihereza agaciro abantu babona basigaye baratwawe n'isi ariko nkuko nababwiye ngo Amahoro TV imaje kugera mu karere ka Cyankware muri kina Cyitaka village ari village naturutsemo no kuvuga ngo dufite ikipe ikomeye nubuhe kuko hari gihe naba mfite ubufasha ariko nkaba ntabyumvishe neza so nabigenza gute nango mfite kubwo bufasha nabunyuza hehe kugira bugira uko buyamba urabizi ubufasha byaba byiza bukavugwa mu zina ariko ntabwo uri buvugwe uko uri hano uteke uko uri hano dukurikira urukundeba unteza amatwi ndagusaba mpereza amatwi maze tubiganireho ndetse turebe ko twese twafashanya tugatezanya imbere tugatuma abagenzi bacu bumva ko nabo ari abantu ndetse tugatuma bumva ko bakwiriye kubaho nabo bakavura bizi hari umuntu ushobora kubaza ndetse baga muri boroka kuba nziba Amahoro TV twongeye kuza imbere zanyu kabana banyu muzi turabashimira cyambere turabashimiye kuko mwakoze subscribe mugasharinga mugakora like tunakomeza kubasaba ngo mukomezemo mudusupporting ndo mwana wanyu muzi ni Jimmy Emery umusigi musindagiza gisaba mwene mnyaruko baseka batigiza babigije hakaba hari uruhande akantu haza akantu gakeya ko kubabaza yiwawe ubonye umwotsi gurugucumba kwa mugenzi wawe nangwa se muturanye wawe ukabona umwotsi gutariyo haba hari iki ako nagati y'amatsiko rero umunsi twaje imbere zanyu ndi kumwe na mugenzi wanje hano nje ndamuzi kabisa mu mazina ariko sinamuvugira reka nawe arabibyirira arababwira amazina ge n'ahaturuka n'uwariwe kugira ngo tuganire n'uwo tuziranye nawe kandi namwe mu musobanukiro batamuzi bamusobanukirwe ariko ntibagiye kumanza nashimira buri muntu wese wakoze kira gikorwa cyo gusubscribinga ku likinga nyene ngibintu nk'ibyo ntibagiwe nabo hirya mu bihugu byo hirya ka Afrika za Norvege bose ndabakurikirana mbona batukurikirana kabisa ijana kujana abo bose ndavuga ngo mukomeze mu ico gikorwa rero reka ntatinze reka nakire mugenzi wanje abibyire ndetse tukomezemo n'ikiganiro nkuko bisanzwe karibu mugenzi wanje amazina ni bakwita nde yego murakoze cyane bwo kunyakira kandi ndabashimiye kubw'umwanya gwanyu mwasizeho mukifuza kuganira nanje ku mazina banyita Manira Guha James ndazi muramenyereye
kandi nkakomeza kubashimira cyane nkanabifuriza noheli nziza ibahire. Ati noheli nziza ibahire. Ni Maniraguha James. Ndomba amazina simashahari ko bari bamwe. Maniraguha James nikaze imbere ya Amahoro TV. Urakoze cyane. Okay, so ikibazo cy'amatsiko nenda kubaza Maniraguha James wenda twaje kure. Ya Mahoro TV ndabizi sinzi niba ari ubwa mbere wayumvaho nanga se uyizi gute? Amahoro TV uyizi gute Maniraguha James? So Amahoro TV nsankaho ndumwe mu bagize uruhare kuyizana. So Amahoro TV ni TV yacu, sindi buvuge ngo ni yanje kuko buno yamaje kubi yacu. Yari yanje ngifite ku mutima ntarayishira publicly, narayisohora ngo nshire hanze, ariko ubu ngubu ni yacu, niyo kudufasha ikadupromotinga twese abantu bashize hamwe ndetse banifuza kugira integano. So nuvuga ngo Amahoro TV ni ya buri umwe wese, iri hano gufasha buri umwe wese. Okay, murabyumva badukurikiye Amahoro TV ni ya buri umwe wese. Si y'umuntu muremure, si y'umuntu mugufi, si y'umuntu w'inzobe gusa, si y'umuntu w'umukara gusa, ahubwo ni ya buri iki, ni ya buri muntu wese. Umugufi, umuremure, w'inzobe, umukara, w'iki, udazibyibushe, ni ya buri muntu. Twese turayifatanyije. Ariko ko kwari kugira tube tugashize tugafashe nyine kugira tugire ute wenda tutaja guteshuka bwacyo. Ariko icambere na mbere James nambishiye ko ndabyumvishe kabisa ubisobanura neza, ariko icambere ndakubaza uri muntu iki James? Nje ndi umuntu w'abantu kandi umuntu woroheje, sindi umuntu birumvikana nta ubaho atagira amahane cyangwa se ubugeso, ariko ndi umuntu w'abantu, ndi umwana w'abantu, ndi umuntu ukunze gufasha kandi umuntu ukunze kuganiza abantu, ndi umuntu ugira urukundo, karugirira abanzi banje, karugira n'abakunzi banje, kandi nkunda buri wese ntago ndondora. Surumva niyo mpamvu wumvise iTV yitwa Amahoro TV. Okay, ndumva uko baca umugani ngo ibyiza biba biri kwigaragaza rero, kandi izina ni baruvugaga izina ni we muntu. So murumva ni Amahoro TV ishaka amahoro, kuko urumva hatari amahoro nimba utafite amahoro ntiwakwakira umuntu wari we wese mu rugo rwawe, ariko wumve ko amahoro yakira wari we wese. So urumva izina ni we muntu. So izina reka tuvuge ubwo bavugaga ngo izina ni we muntu, reka twe tuvuga izina niryo TV. Izina riri yerekana, so kuko yakira buri muntu wese. So James ura kabisa turakumbishe rero. Ndabizi dore ahangaha ni Amerika, ariko simbizi niba waravukiye ahangaha Amerika nangwa se niba ari ahandi wavukiye. Watusobanura aho wavukiye neza kugira abadukurikiye nabo bamenye uri umuntu ki, waturutse hehe, wavukiye hese, wabidusobanuriraho? Urakoze kumbaza munyamakuru wacu, kandi niyo mpamvu tubakunda kubw'imirimo muhora mukora ndetse munadushimisha. Turabakurikirana aho muri hose kuko buriya akazi mukora nakubwitange kandi gafasha abantu. So njewe James ndi umuntu waturutse mu gihugu ca Congo, ariko ndi kwiga histoire, numvaga bari kuvuga ngo yari Zaire igihe twavuye. So igihe naturutse muri Zaire nje nari ndi umupetimani, nari ndi umupeti w'imyaka 3, ubwo nyene turagenda. Nje nzi ko twagenda, ntago nzi ko twahunze, ariko ababyeyi baje bambwira ngo twarahunze. So turagenda tuja mu gihugu cy'Ubugande, ariho nanakuriye nkamenyera ubwenge, ndetse nje mkura nzi ko ari cyo gihugu canje, biturukanye nuko navuye mu gihugu cya Congo ntazi ni igihugu gisa gite, na buri no ntago nakobesha, ntago nzi ko gisa. So navuye muri Congo nyine, ubwo tuja mu Bugande, nkurira mu Bugande, nageze Bugande mfite imyaka 3. Tuvi Bugande tuza hangaha muri Amerika, twamaze mu Bugande imyaka 18 19 aho ngaho. Ahangaha muri Amerika pamaze imyaka 3. Aha, Amerika umaze imyaka 3. So no kuvuga ubu bukure bwose abugize ageze ahangaha Amerika. Okay James,
wenda hari akandi kabazo gashatse gusobanukirwa se n'abadukurikiye bakagasobanukirwa. Ufite ababyeyi nangwa se uriyobora, simbizi waba ufite ababyeyi hari? Nje James mfite ababyeyi papa na mama, kandi nabo twagize amahirwe turazana ahangaha muri Amerika. Hari abaza bagasigara ariko nje twarazanye kubera banzanye nk'umupeti wabo, urumva twaje kuri nyine turi hamwe. So papa na mama barahangaha muri Amerika, ndetse nanje ndi umugabo wubatse ubu ngubu, mfite urugo rwanje, mfite umugore n'umupeti mu imyaka 2. Okay. Rumva burya arubatse. Rubatse kabisa. So nje ku ruhande rwanje nakabunye James nkagira nakana gatoya, kumbe urumva no umunyamuryango afite umuryango. So James urakoze cyane kubwo bisobanuro byiza. Ni byiza kugira ngo abadukurikiye bakumenye, bagusobanukirwe uri muntu ki. Rero ubwo numvishe ko hari wowe wenda usa n'uwakoze ikintu gikomeye ari ahantu turi. So simbizi ngo byaje mu mutwe gwawe gute, nangwa si byaje mu mutwe gwawe ryari, bikuje mu mutwe byo gukora TV ugeze hano Amerika, nangwa si ukibyiruka byakubaga mu bwonko, byaje bite? Urareba buriya ikintu kiza kare, so kuvuga ngo ibi byo gukora TV byazi aho ngaho, ariko usibye na kera nkiri umupeti ntago nari nzi ko TV baho. Urabizi kera tukiri muri Afurika cyangwa se mu Bugande, papa yari afite iradiyo bitaga Tekino, kara radio mo yavi kumukara, noneho akajya acuranga amakuru kumva ngo BBC gahoza miryango izo za bazivuga ko ari radio, ariko bavuga se iradiyo ibaho mbese iradiyo, urumva ushobora kumva iradiyo ukumva kigira higenzi cyacu. Noneho nkajya mbwira umubyeyi wanje ngo naje nzaje mwene radio yawe nje ndavugira, murumva nubwo ari vugiramo ka ari abantu nyine. Noneho akaje shiraho maze ngatega amabya, ariko sipa ko ndumva batari kugenda. Byagambira ari kuri umusazi wa mwana byako, papa urabizi zanashaka ujye radio yawe nzayimena nzabareba nubwo ko mbumviza ndetse ngo nandebe mukubera habaga ari mudufumure nko kumukoro. Noneho kumva banayugambana no muri mikoro, kumva no umubyeyi igihe kimwe yagiye mu shamba, ubwo muri Afurika bagiraga indiga bazitaga ngo nakariga kumurizo, buriga bwagiraga gashiti inyuma, isereri. Noneho umubyeyi yagiye mu ishamba kakaradio nsigandi ugafungura naho mbe umubyeyi papa wanje nawe yarari umusani, yarasigaga radio mu rugo akabazi ko ndaye kubagana. Noneho agasiga amapira agacurikiranyije, naje gufungurika kuvuga ya radio yarapfuye nanga se papira muzi, yagera mu rugo akayifungurika avuga, nakumbe azi afite ibanga rye inyuma. Ubwo rero nagize ukuntu ndavuga, ariko urabizi buri ubwo ni wowe wayifunguye ashiramo ibintu, ninanje kanze mfate kakariga nyimenagure naje nshiremo ibyanje, ndetse n'abantu mbarebe mbaramutse tuganira. No ndagenda ndayimanyagura, imanyaguye ubwo arinda gutaha ntari nayiteranye. No arankubita, ankubise inkoni ndazirya tu. Ubwo urabizi ababyeyi bo muri Afurika barakubita ntagane hano Amerika. Abana abantu muri Amerika mbona bafite sinzi tu biri different, biratandukanye. Nuko rero ubwo ayijana ku makanika, noneho mu makanika akaba yarankundaga, aranjyana arambwira ngo ariko urabizi ngo ino radio ni ikintu kiba kiri network, ariko bagira TV bakagira ni antenne. Noneho iyo TV hari gihe bavuga bari kubareba yifite screen nyine yo kubareberamo. Noneho iradiyo yo bavuga amajwi gusa, amajwi asohoka. Maze TV bayikora gute kuri makanika? Ubwo subize ngo shango ni birebire ngo sinakubesha ngo kuko iyo mbishoboye ngo ntacyo mba narakoze yanje nkaya ndatangaza imirimo yacu. Ambyare ko sinone kubikora biroroshe, ngo ufite amafaranga biroroshe. Noneho igihe nageze ahangaha muri Amerika, ubwo ndavuga ariko urabizi nanje nzareba nimba nashobora kubikora.
mbisaba Imana koko n'Imana irabinyemerera ubu ngubu biraterereye narabikoze birashoboka ariko rero wambajije ngo mbese Amahoro TV iri hano kubera iki so Amahoro TV umva iryo zina nawe urahita umenya ikiri hano gukora urebye aho nakuriye urabizi umwana yarakuraga muri Afurika agakurira mu boda imwe cyangwa se inkweto izo bita inkweto ariko nje nanzi kari boda kubera bangurira boda bwa mbere bavuga ngo twakuguriye boda nagena naganira n'abantu nyine bo ku muhanda kuvuga ngo boda ni piki ni machara ngo ni piki ngo ndafata boda ngo njikagoma nanga se ngo ndafata boda njigasonga ariko kumva ngo bakuguriye boda naho ndavuga babye banguriye piki noneho mana bagiye kurona mbone bazanye inkweto bazi mama ko mwavuze murangurira boda nkaba mvanga abantu barafata boda bashikagoma abandi bashikasonga izi nizo zo ndajya ndicaraho nge ndigasonga nangikagoma ngo ya ngo zo ni boda zo mu birenge ngo ari boda yo kwicara imoto iri humaga ese humaga gute ngo Rabiza aho naturutse nyine ako karakantu ko kubasetsa aho naturutse ubuzima bwaho aribyo nashatse kuvuga nti umwana kurira mu nkweto imwe akarinda kuba umusore ndetse urabizi icyo gihe twajaga tujya guhumba ukaba ufite nk'igipira ukagenda ukanyura nko mu kwase ibishimbo ngo wagiye guhumba kandi wagiye gukora nyine amanyanga byo gutoga ukagenda mu murima gwe hagati ugakuramo nk'imishamba nk'irindwi y'ibigori ukagenda ugahungura muri ca gipira ukavamo ufatiye mu kubera wagashize mu mufuka avuga uri aranyibye tuvuva afite igifuka ariko ushize mu gipira yagera urabiza abana bira bakunze kwambara ibipira binini avuga nti ya ni igipira to noneho nyine urabiza ubuzima bwa hari naturutse buragoye ariko ntago nshaka ko bukomeza mo sibye na hari naturutse gusa ni Afurika yose urabizi Afurika yacu irakize ariko nta bushobozi bwifite bwo gukoresha imitungo yabo waza kureba hano turi ugasanga turi gutegekwa kandi dufite igihugu cyacu gifite imari ndetse no kurisha igihugu turimo kiri kudutegeka ariko ngicyo impamvu nazanye Amahoro TV no gufasha abantu igafasha aho naturutse ndetse tukongera n'ubuzi urabizi aho turi ubuzi bwishura amafaranga nabumenya ahangaha by the way ariko aho naturutse ntabwo buhari ariko rero ubuhereye buno nizere ko ibintu bitangiye kuza ko ndibuze ko kuzakora uko bishoboka nimbona abanyunga umukono bizanyorohera ariko nibabura nge nzanagerageza kuko sinitumye mfite wantumye umugabo uruta bose James reka ntaguciye mu ryo uvuga urambabarira mwumvishe abadukurikira mwumvishe ko byaturutse kure kandi murabizi iyo umwana ashaka kuzaba ikintu runaka burya bitangiraga kare uzarebe ko hari igihe cyo abana wabona usangaga umwana ari gukora ibi ugasanga ari guca ibivovo ari gukora ibimodoka ari kuja arakuranga ibidoreza rukururana ngizi ariko ugasanga uwo mwana watangiye gutyo ageze mu zabukuru nyine ageze mu myaka ye like wenda nko mu 10 n'ingahe yatangiye kuba umumakanika w'amamodoka atangiye kuba umumakanika w'ibyuma se ibinyabiziga fulani kuko aba yaratangire hasi ari kugira ute ari kubyigana gasa ari kubyitota rero urumva nawe yatangiriye hasi atangira kuri radio ya papa we ari kubipfumura ngo arebe ngo nabantu kibarimo nabantu kibavugiragamo nyine urumva byaturutse hasi so dore rero urwego rwagezeho turagushimira cyane kuko wagize ubwo bwitange ndabizi kabisa n'ahataraha bizagira ute bizahagera rero akandi kabazo k'amatsiko na kagize ngo nkubaze wenda n'abadukurikiye bakamenye ya dore iyi Amahoro TV hano turi Amerika
ni hiri dore ni Kansas. So wenda atari Amerika ho Amahoro TV iri, hari ahandi hiri nangwa se hari ahandi hiteganyije kuzaba, hari ahandi hizagera, nibite wenda ku mugambi go waba ufite, nibite nangwa se go mwaba mufite, reka tute kuvuga go waba ufite kuko ndabizi muri agatsinda. So ni mugambi kimufite wenda go gwa Amahoro TV nimba hari ahandi zagena nangwa se nimba izaguma hano, nibite bimeze bite? So agatsinda ko gasa nk'ahari gake, ariko Amahoro TV ishobora kugera aho mushaka mwebwe, aho mushaka ngigera ishobora kuhagera, aho uri ufite iyo mpano ukumva ko ushobora gufasha abantu mu buryo bugenda gutya. Hari igihe uganiza umuntu ukamushyira nkanga kuri Amahoro TV akakubwira ibibazo afite cyangwa se akabibyira abakunzi bacu, noneho bakamufasha. Ni ukuvuga ngo aho mushaka hose yahagera, ariko uretse ko buno ubu ngubu yari gahunda ndende cyangwa se proje ndende, ariko aho bigereye ahangaha Amahoro TV yamajije kugera muri ako gace naturutsemo. Turi kubakayo nyine intuza studio yacu, nyine inzu mbere kambivuge gutyo, tukubakayo inzu yacu, ariko amakamera go gamaje kuhagera, buri kimwe cyose cyarahageze. No kuvuga ngo interview ya mbere ya Amahoro TV mu gace naturutsemo izasohoka ku cyumweru ejo bundi cyangwa se kuwa mbere bidatinze, kuko byaturutse kare mbabwira nti Amahoro TV twenda gufungura intuza muri Afurika cyangwa se mu Bugande muri cyangwa bikaza kunanirana, ariko ubu ngubu byashobotse. Urabizi Imana ukora ibintu nayo iri kugupangira. Twebwe bana b'abantu twifuza ibintu bikorerwa aho ngaho aho naho, ariko Imana uyihaye umwanya ukayihereza time mu mugani w'umunyacyongereza iragufasha kandi bigakorwa neza nko kubyifuza. Ni ibintu byamvunnye ku bwanje ku giti cyanjye, ariko ngera igihe mvuga ariko Mana ko bidashoboka nakoze kuki, nifuza ko bigerayo. Urabizi hariya hari abantu mbona bakwiriye bashobora gufashwa binyuriye muri ino nzira, ariko nuko byananiranye. Rero nje narabwiwe mu nzozi nti ura muri mukora ntago ari weho wagutumye, ahubwo ufite wagutumye. Rero wicika intege, ibyo uri gupanga byose bishobora gushoboka uwizeye Imana. Cyo nakoze narabisengeye, ubu ngubu Amahoro TV iri butangire mbese ntantetere, kandi nizere ko abantu bagiye guhindurirwa ubuzima aho igiye gukora. Icyo ndabasaba ni kimwe gusa, muzi aho twaturutse ni ahantu h'ubuzima buruhije, buraruhije koko, ariko ahangaha buraruhije, ariko ufashe rimwe kujana mu buzima bwa hano ukarigabira mu buzima bwiriya, ni 100% ry'ubuzima bwiriya yo twaturutse. Tuvuga ngo ufashe rimwe kujana ukiyanga mbe tuvuge, ugafata rimwe kujana buri kwezi cyangwa se buri gihe umuntu atatse cyangwa se bagiye kumuganiza, nguko nyine natwe twishire mu kigero kuko twahabaga. Urabizi twageze hano turayaga, narindi gikaramane ntabwo akamenya, nabona abona size yongezeyo bakandeba ntabwo bavuga ninjeho. So urumva hano dufite ubuzima bwiza nubwo babwita ubukomeye, ariko wiyanze ugafata rimwe kujana ukarizana kuri Amahoro TV nako tukarijaniriye. Ibaze 2, 3, 4, 5 ushobora gusanga duhinduye lokalite cyangwa se akarere, tugahindura n'ubuzima bw'abantu, ndetse tukabongera n'imirimo bakanishima no kwishima, cyangwa se bakagira ibyishimo. Reka tubivuge muri iyo nzira. Urumva nje nshaka gufasha abantu bakumva ko ari abantu bafite agaciro. Urabizi hari igihe umuntu agera muri situation akumva ko atari umuntu, akumva yivuye hava si ubwo nje ndi umuntu gusa nje meze nk'abandi, cyangwa se iyo mpano bavuga ibaho ko kitandeba, ukumva mbese ari hebye, akumva mbese avuye mu buzima tu, akumva akabura icyo gukora. Rebyo ntago tubishaka. Urabizi hari abantu benshi babura ubuzima cyangwa se bicwa aho twaturutse biturutse n'inzara kubera icyo kibazo, ariko dushize hamwe dushobora kugira ute kubihindura.
si bose aho twaturutse kuko hari ibihugu nzi byasize hamwe byatezanyije imbere bifashanya bigakemurirana ibibazo. Rero nizere ko natwe abanzi n'abaza aho twaturutse n'abaza bari bo mwabisobanukiwe. Okay, urakoze cyane. Mbere na mbere ndavuga ati ndigana abangereza ati congratulations kuko icyo wakoze ni ikintu gikomeye, kuba warateye intambwe yo kuba ibintu bigeze ahangaha bikaba biri ndetse no kurenga ahangaha bikaba biri kuje ahandi hirya. Ntabwo byoroshye, ntabwo ari ibintu biba byoroshye. Ndavuga warakoze cyane, kandi n'abari hirya bari kureba bari kumva nyine imirimo wakoze cyane. So iyo mirimo ikomezemo, ndabizi ntabwo aba n'abantu babona icyo kuguhemba nangwa se uko bagushimira, ariko twe dushima ku kanwa, ariko Imana yo nizagira uzashyira mu bikorwa. So wakoze neza cyane, kandi uri kuvuga ati inkunga yanje yuriya nunde nande niyo yagira ute yafasha. So ndumva iriya twavuye hari abantu bababaye cyane, nananga hari abababaye bariho, ariko urumva baca umugani ngo imirera ni ibiri. So imirera rero uko imirera ari ibiri, hari igihe ahangaha wenda naba nabuze nk'utuzi two kunywa, ariko wenda nabonye icyo kurya. Ariko iriya hari urabura amazi, akabura icyo kurya, akabura uburyamo, akabura umwambaro, ndetse akabura n'udukwi two gushyira mu ziko. So urumva ibintu biratandukanye. So njyewe nawe n'undi uri hirya no hino ntitwagira ute twakunga umukono tukagira ute tukagira uko twayamba, ko ndumva wenda iyo haracabura y'utuntu wenda kuko byageze, ariko hari utuntu turi kubura wenda ngo ibintu bigende neza cyane ndakeka. Ariko ibintu reka tungane umukono kuko urabizi gake kufite ukuyeho kandi gake hagasigara. Urabizi aho ibintu biba bisumbanwa, nimba umuntu irari kuburara wenda ukaba ufite akantu ko kurarira kubera ikibondo utagira ute utamunosheraho gake. So rero James, ndagaruka wenda kubwo gusobanukirwa gakeya unasobanurira abadukurikiye. Wenda hari igihe cyo bavuze mu migani, urabizi bamwe bumbira mu migani abandi ntibumbire mu migani, bakumva nyine ku jambo risohotse neza. So wenda kubufasha bwabo bukwiriye nubuhe, kuko hari igihe naba mfite ubufasha ariko nkaba ntabyumvishe neza. So nabigenza gute? Ntabwo mfite kubwo bufasha, nabunyuza hehe kugira bugira uko buyamba? Urabizi ubufasha byaba byiza bukavugwa mu zina, ariko ntabwo buri buvugwe. Uko uri hano uko uri hano dukurikira urukundeba unteze amatwi, ndagusaba mpereza amatwi maze tubiganireho, ndetse turebe ko twese twafashanya tugatezanya imbere, tugatuma abagenzi bacu bumva ko nabo ari abantu, ndetse tugatuma bumva ko bakwiriye kubaho nabo bakavuga. Urabizi hari umuntu ushobora kubaza ndetse ubaga muri boroka kubera azi ubuzima bwafite mu rugo, akaba yabihakana, akavuga ngo akamanza yashidikanya bagize ngo mbe ukumva arabishidikanyijeho. So urumva aba ari ikibazo cyafite. Urabizi abantu benshi bagiye babura ubuzima kubera iki? Kubera inzara, imibereho mibi. Ugasanga umuntu yabuze ubuzima, cyangwa se nimba atabuze ubuzima akagira indwara runaka izanatuma abura ubuzima. Kubera iki? Kubera imibereho mibi. So bufasha ni buno. Ibaze uri hano ntabwo watuma agafuka k'ibirayi muri Afurika, ntabwo bishoboka. Ndi kuvuga aha muri Amerika, muri Canada, ndetse no muri Australia n'ibindi bihugu byose bitari Afurika. Urumva ntabwo watuma ikindi kintu, ntacyo. Icyo watuma yarakizi. So nimba ufite ubufasha gushaka gufasha abantu, ushobora kubutuma ukabyira Amahoro TV ngo nshaka buno bufasha bugende muri kano karere, bufasha abantu wenda mubafashe muri kino, nimba murabagurira ibyo kurya, nimba murabagurira uburyamo, aho kuryama. Rero Amahoro TV nkuko duhora tubabwira turi umuryango, kandi ntago twaje hano
babyita abanyamerika babyita benefiting from others rero mu rurimi rwanje gukirira mu bantu ntago twaje gukirira mu bantu ahubwo twaje guhindura ubuzima ndetse no gufasha abantu ntago twaje hano ngo turire abantu kuko kare na kare twari dusanzwe turya suvuga ngo twaje hano tubuze ibyo kurya ngo tuje gukirira mu bakunzi bacu turabakunda kandi twifuza ngo ibyo mwifuza twifuza ngo ibyo mushaka cyangwa se namwe ibyo mwifuza bigenda nkuko mubishaka binabashimishe kandi ibyo imirimo muzaja mukora muzaja muyibona ntago tubikora ngo tubihishe tubishira wazi uretse ko biturukanye na privacy cyangwa se ibanga wishakira ku buzima bwawe ushobora kutubwira nti ntago nshaka muvuge ngo ni runaka wabikoze munshimire nje ndabimenya ariko ntago nshaka muvuga izina cyangwa se ukavuga ngo muzavuge ni runaka twe tuzakora ibyo wifuza rero ushobora gutuma ubufasha bwawe kuri Amahoro TV ugahamagara inimero ya office yo kuri Amahoro TV ikora hose ikora kuri mobile telephone nimba ariko babibyita nanga se kuhamagara ikoresha itumanaho ikoresha inzira zose watumiraho amafaranga ndetse unabikeneye cyangwa se unashaka kunyuriza muri inzira yariyo yose ushobora kuduhamagara tukaguhereza amazina y'umuntu ukora kuri Amahoro TV ukagira ute ukareba uburyo binyuzamo tuvuge ngo hano muri Amerika habagaho Walmart nanga se Western Union so n'ubufasha nk'ubwo ngubwo kandi mwe muzaje mukora turagira ute turayibereka dushaka gufasha abantu no guhindura ubuzima bw'abantu tugatuma buri muntu wese yishima. Okay, urakoze cyane kubwo busobanuro bwiza. Biteye ikibazo ndibuka igihe twavuyeyo icyo gihe kabisa imirimo yari ihari duhinga ugasanga umuntu afite nk'imirimo nk'itatu yose ari kuyihinga ariko kubwo kubera imirimo ari itagikora neza ugasanga ufite imirimo itatu urayihinze ariko kwemo imifuka 2 niyo usaruyemo so noneho bifate ubigeranye n'iki gihe kiriho kuko twavuyeyo imirima abasigaye barayibaka urugusanga ndikumva ngo umuntu ari guhinga inyuma y'inzu rero ibaze aho inyuma y'inzu umuntu ari guhinga ari gusarura iki twarahingaga tugahinga imirima tukabura ico dusarura so ubu ngubu bari gusarura iki rero reka dufashanye gufasha ntibikenesha ahubwo bihesha imigisha bavugaga ngo ukuboko kumwe kuratanga kundi kukakira imigisha reka tugerageze ira urugusanga ukabona agacecuru kari kugendera ku nkoni ntigashoboye no guhinga inyuma y'inzu ntigashoboye kugira ute ntigashoboye kuja gupakaza nkuko abandi basore bajaga gupakaza aregana na buno n'abasore bazi gupakaza ubu nta bupakarizo buhari so twihangane dufashanye turebe ko twabigenza iri abari kurara baravuga hari indirimbo ivuga ngo uretse twe tuzasubira ntabwo twavuga nti tuzasubira ariko iyo ndirimbo iravuga ngo sinzasubira iyo navuye abasigaye bari kurana ngo asabayo bari kurira rero iraho twavuye abariyo bari kurira reka rero nubwo tutabahoza cyane ahubwo turebe uko twagirutse ko twabagenza wenda garamarira gapunguke gagabanyuke ahubwo hari James hari nimero uvuze hari nimero iba ku Amahoro TV simbizi iyo nimero nimba wagerageza ukayitubyira nubwo iragera nyume kandi kwa buri muntu akaja yireba ariko wenda wakongera ukayitunyuramo tukamenya ngo ni yihe ku muntu wabona ubwo ufasha akareba aho yabi kwe nimero yayinyuza. Okay, iyi nimero ndayibahereza ariko nyuma y'inimero hari akandi ka message ndabagezaho inimero yo wahamagaraho ntabwo ukumva nta kibazo kumva ko uri guhamagara inimero itari buzi kukurimanganya ni 913 203 664 39 cyangwa se dusizeho za purisi ni purisi 1 913 203 664 so iyo so iyo nimero ikora hose ariko tena bro ikintu cyo ndenda kuvuga ni kimwe hari urumva hari abantu
urabizi umuntu yabaga afite nk'umwana aho naturutse baramubwira ngo wa mwana we urabyirwa ntiwumva ariko ntabwo yavuga wa mwana we bavuga ngo wacana urabyirwa ntiwumva so ntabwo tugenda kubifata muri iyo nzira ariko bro icyo maje kureba abantu bamwe kwa Innocent ntabwo twumva ushobora kugenda ugakoresha umuntu w'umukecuru interview cyangwa se umuntu ufite ikibazo runaka kiri kurebeka kiri kumvikana ariko ukagira imitima ibiri simufashe ndorere oya uriya ba papa kera barwaniraga imirima twaranganaga uriya ntago turamufasha cyangwa se uriya igihe natumye umwana wanje kuja kwenda amazi ku mugezi barahageze barwanira amazi ntago ndamufasha ibyo bintu tubyikuremo twibagize ibyahise kuko urkureba kuba turiho buno n'urukundo rw'Imana ariko wibuke ko Imana yatumye umwana wayo hano ku isi w'ikinege ndumva ikinege n'umwana wonyine wo bufite ariko apfa kubw'ibyaha byacu turamutesa ariko tunacakora ibyaha ariko ntago yaretse kugira ute kutugirira impuhwe yaba atari impuhwe ntago tuba tukiri hano kuko numva nimba ari muri Bibiliya hari umugabo wahinze ahinga igiti aragitera igiti kirakura cyari cy'amatunda ariko igiti kibaho kitana imbuto kitanera icyo giti aravuga sebuja ngo arategeka ngo bagiteme ariko umukozi yaravuze ngo databuja ngo reka nkore ibishoboka byose nkomeze kukivomerera wenda kizagira ute kizera imbuto yanga kukirimbura abo ni bande ni twebwe Imana iracarindiriye ngo twere imbuto ariko ibaze nibikomezamo gutya imperuka izagira ute izagera rero ndabasaba dushire hamwe twibagize ibyahise dufashanye tugirane umutima w'urukundo ndetse nidufasha twese tugatezanya imbere ugasanga mugenzi wawe kuri amahoro bari kuvuga ngo nyabuneka umuntu wafashije Imana imukubire 7 Imana imuhereze imigisha mbese nawe bishobora kugushimisha aho wicaye kubona wahinduye ubuzima bw'undi muntu ndetse ugatuma umwana we aryama neza ndetse n'uwawe ari kuryama neza hari n'igihe ushobora kugera buriya nta baravuga bacaga umugani ngo ntamenye iyo bwirageze ushobora kuba waramufashije uri hano ntamenye ko wamufashije ariko tuvuga ugize ikibazo runaka ugeze iyari uri iyo ngiyo ugiye kuri Amahoro TV nyabune mumfashe wa muntu aragusabira aragusengera avuga urabizi Amahoro TV irafasha kandi hindura ubuzima uno muntu ibyari byo byose ndamusengera arafashwa ugasanga bigize ute bifashije buri umwe wese so twumve twere imbuto ndetse tunafashe n'abantu kandi tugira urukundo tugira ubumwe kuko mpora mbabwira ubumwe n'imbaraga kandi ubumwe n'intsinzi twese hamwe dushobora gutsinda arakoze cyane tugira inama nziza turi inama nziza cyane yo kubaka kandi yo kugira ubumwe kandi tugafashanya mbisubiyeho ndatekereza si byiza byo kuvuga ati uriya muntu sinamufasha kera habayeho nje nawe twagiranye ibibazo ibi n'ibi nangwa se nagiranye n'umuryango we ibibazo ibi n'ibi arega ugomba gufasha umuntu ukagira ute nawe akazagufasha mu gihe kizaza nangwa se atagufasha habagaho abo numvaga hari abuzukuru hari abuzukuruza hari ubuvivi n'ubumwira niko numvaga niba adafashije mu buzukuru bawe azafasha mu buzukuruza bawe nimba ufashije umuntu ntabwo iyo neza izibagirana nimba we ayibagiwe umwana we ari kwibuka iyo neza wamugiriye azayibuka azakomeza yibuka ndetse azageza no mu bandi bana be bazavuka rero reka dukomeze dukore neza kuko abivuze ntawumenyaga iyo burirageze nangwa se ntawumenyaga uko burira ameze urumva ibi ni ibintu bimeze kimwe ko hari igihe cyo ndagira ikibazo ubu ngubu nangwa se ndabura ari ubu ngubu weho uraruriye ejo bundi nanje nzarye nawe uburaye rero nimba waranyambye nanje nzakomeza kugira ute nzakuyamba nkuko wanyambye rero reka dukomezemo kuko tugira ute tuyambane ni byiza cyane kandi na Bibiliya ni kwivuga ngo reka uko mugenzi wawe ameze nangwa se nimba
ari nabi umugira ute nimba mugenzi wa buraye mu cyo kurya arareho neza n'umuryango we nuko bishime ko nibishima n'uwiteka araba yishimye cyane. So ndasaba mugenzi wanje James nimba hari irindi jambo yatubwira ryo kurangirizaho aritubwire nikaze. So ijambo ryo kurangiriza, urabizi kuganira ni byiza kandi dushobora kurara hano, ariko dushaka ngo ubutumwa bugere ku isi yose. Icyo ndabasaba nyabuneka, ubumwe n'imbaraga kandi ubumwe n'intsinzi. Twese dusize hamwe nta wasubira inyuma kandi nta wagira ikibazo cy'ubuzima. Ndi gukura najaga ncirwa umugani n'umubyeyi wanje akavuga nti abantu bisize hamwe ntawameneramo. So urumva hari umugani yacaga ngo umusaza umwe yakuye abasore be 3 azana inkoni 6, buri musore amuhereza inkoni imwe arabwira nti bana banje muvuna izo nkoni. Ukuntu bazigize barazivunaguje pe, urabizi ni ugushira ku kuvi. Noneho afata izindi nkoni 3 arazihambiranya arazibahereza. Shaka kadogo ntivuna zino nkoni. Ashira gahena agahagarara kunama biramunanira ngo ya papa basi ntago nabishobora. Ahereza undi ngo we kuva gukurikira umusumbye imbaraga nawe shiraho. Mungara avuna ngo ya papa we basi ntago nabivamo. Ahereza kaganga wabo wari we mukuru ngo nawe vuna ngo nzi kurenda kuzi arazimuhereza aravuna biranga, imitsi iraza biranga ngo papa ngo zirananiye. Maze ababyeyi bana banje muzi icyo nshatse kumenyesha nguko muri 3 mwisize hamwe nta wabameneramo. Nguko mbahaye zino nkoni 3 zifatanye mukazivuna zikabananira, ariko mubaye nta uzabashobora, nta nuzabameneramo ye. Ariko nimwifata nkuko zino nabahaye imwe umwe azajera jiriya baramuvuna akaguru, ndarajiriya baramuvuna akaboko, ndarajiriya baramuvuna kanono. Rero babarinde kwamara gutya, ariko nimuba hamwe nta kizabananira. Rero ndabasaba ngo dushize hamwe ugafata ukiyanga, mbese ugafata 1 ku 100. Navuze 1 ntago navuze 2. 1 ku 100 urumva urabusigaranye 99. So ufashe 1 ku 100 tuvuge buri kwezi cyangwa se uko byuyumva urabizi gutanga saga hato buri impano izihaswe nta nubwo igenda neza. Ariko byiyumvishijemo ukumvurire kuye ukavuga uko biri kose uyu muntu ndamufasha, bishobora kugira akamaro. Simvugira abari hano, nabo ndabavugira, ariko cyane aho twavuye nyabuneka mwibuka ubuzima twabagamo. Kandi twabagamo hakiriyo uburenganzira, habaga hariyo buri kimwe cyose dukeneye. Urabizi harabaga bafite amasambu nka 7 cyangwa 8, ukajya harani mu Rwanda, harani mu Sebishoma, wageririye harani mu Sebishoma, kumva ufite amasambu menshi cyangwa se imirima myinshi. Rero buno ntago bikibayo, umva buri muntu buno ni nko kurentinga inzu hano, buri nzu ifite nyirayo. Buno bw'amasambu cyangwa se ya mirima twahingaga buno ifite ba nyirazo. So urumva ibaze ko wageraga mu gihe ukumva ubuzi byo kurya ufite izo mirima zose, ibaze buno abafite inyuma y'inzu gusa babayeho gute. Ndavugira abantu cyane aho twaturutse, kandi hano si wacu, hano si wacu. Igihe kizagera si buno sejo, ariko tuzasubira iwacu. Rero sinzi ngo uzasubira iwanyu haramaje kuzamba, sinzi ngo uzasubira iwanyu utarigeze uhitaho, uzasubirayo urukujaye ntaho. Ariko buno dushize hamwe tugafatanya tugahindura ubuzima bwabo twasize, tukongera imirimo, tukabafasha, ibibazo bikagabanyuka, ushobora gusubira barani b'abantu bacu bagiye hari. Ariko hari ikintu kimwe nza ndeba, hari ubwoko bushobora gufata ikintu bukakigira urwibutso, bavuga Zidane cyangwa se Pasco
yaraturwaniriye gura muhanda gwari gugiye Nyabagenda ni wawukoresheje bakaje bora bamuririmba niyo umwana we yatukana nabo akagenda akifata nabi baramwanga sometimes rimwe na rimwe baramwanga ariko baraje baraga papa we yadukoreye gwa muhanda ariko twe ntago bitubamo ushobora gusanga waragiriye abantu neza ntibabemo biturukanye n'iki impamvu ni hino ufashe umuntu ukabiririmba ukabigira indirimbo ufashe umuntu social media uriya sinje bamugurira pantaro mwa uriya sinje bamuhaye ibyo kurya mwa ibyo nibituvamo izo mijinya zizashira tuzashira hamwe tuzakundana mva buri kimwe cyose izagenda neza ariko nufashe umuntu uriya sinje bamufashije si kaga pantaro ko yambaye nakaraga kwitu si byanje ibyo byikure fasha umuntu urekuye iyo ufashije ubufashije so kuvuga ngo bumugujije cyangwa se umugujije ubumufashije ngagira ute nawe agira ubuzima kandi urabizi iyo ufashije umuntu ntagagera kuri level yawe uba wanamufashije ntagagera kuri level yawe azaba ari kuvuga byari byose ngo ndkwambara kano gapantaro ni DJ wakanguriye tu DJ no mugabo agahora bigushimira ariko rero uramufasha ejo uje kuri Facebook nafashije runaka tu ubusa zaje aravuga ngo waramufashije waramugurije nawe azakora uburyo bwose uzabona umuntu aguhaye impano ugira n'umuntu yiguhaye ariko ari wa muntu urukugira ute urukukwishyura kubera wamuvuze ntabwo wamufashije rero dushire hamwe dufashanye nimba wifuza korana na Amahoro TV uri mu Bugande uri muri Kongo ibyo bihugu nzi uri mu Bugande uri muri Kongo umpamagare nimero ya Amahoro TV ikora kuri WhatsApp hose irahaba dushobora kuvugana mu buryo burambuye tugatezanya imbere ndetse tugahindura n'imibereho uko buri kose we kugira ikibazo urabizi tuzi ku buzima bwaho buruhije mu Bugande ariko Amahoro TV iri hano kugira ibona abantu bashaka kugira ute kugira ubwo bwitange bwo gufasha buri umwe wese tutararangiza ndakomeza gusapotinga uriya muhungu wacu Enoch cyangwa se Kings TV uriya mwana ari gukora akazi keza cyane namurebye aranshimisha kandi mu by'ukuri ninjuze icyo nzamuhemba nka Amahoro TV Enoch nanga se Kings TV ndi kubahereza courage mu kazi muri gukora ni byiza cyane kandi biri gufasha biri no gutuma tumenya amakuru ngo tutari tuzi ariko mutibagiwe ko na Amahoro TV nawe igiye kubatangirira imirimo mu minsi mikeya kandi nizere ko muzabikunda ndetse tugafashanya ukeneye amakuru menshi cyangwa se ukeneye kumva byinshi wahamagara ya namba 913 203 tukaganira ukamenya membership tanga se ukamenya na joininga gute Amahoro TV ese Amahoro TV kora gute ni biki bisabwa ukaduhamagara tukavugana ugasanga ibintu bigiye neza ni byinshi twaganira ariko uyu munyamakuru wacu akeneye umwanya wo kuja kubatunganyiriza amakuru yanyu akayabasohorera ndetse mukaryoherwa kumwe natwe. Okay, urakoze James. Urakoze cyane kubw'ubusobanuro ariko uracafite agacance gakiya cyane. Nje ndahari biraguturuka wanje. Urakoze cyane kubw'ubusobanuro bwiza. Turakora episodes. Okay. Murabyumva umuryo umuntu uri kwitanga abana ari kwitanga kabisa umuntu uritanga afite imbaraga wakabisaba abana ari kurebeka kandi imano bizanamuhemba cyane. Tubi inyuma uri kubivuga neza ukabisobanura neza kandi tubi inyuma koko hari turebye muri Bibiliya hari umukobwa numvishe witwa Dorcas numvaga ko yafashaga abatishoboye kubashonera nimba ari impuzu imyenda so yarabashoneraga yarabayambaga ariko yageze igihe cyo kwitaba Imana nangwa se cyo gutanga
aba batishoboye bageze babyumvishije bagize ute bararira baramuririra bageze no kugira aho bavuga ati kweri kuko ubushobozi bwo kumuzura turabubona he turabushobora turabubona nangwa se bite ariko icyo gitekerezo cyabo nangwa se kumuririra byari biturutse kuki byari biturutse ku Mana hejuru y'urukundo yabakoreraga yabashoneraga ku busasi n'ubuntu sente yarababazaga amakuta rero numvaga abandi baca umugani ngo ukora ineza ikagira ute ikakugarukira reka dukore neza tutari twapfa hari amakuta mfite hano ku mufuka amakuta mfite kuri konti yanjye nimfa atari bino byo kuvuga ngo turi kugura ububuri bwo kutuzikamo nimfa nzajana nazo izi zanyamba nizo zinguriye akaburi n'isanduku zo kunshiramo ako noneho si izi zaba zisigaye ko nta muntu uzandirira kuko namugenzereje neza namukoreye neza wenda namugaburiye yaragiye kuburara kweri urumva ibyo bizagenda neza uzi kugira ngo upfe wenda upfe nangwa se utange wumve hafi abantu nk'ijana bari kurira uramuhungu diwe uramugore di uramudamu uramusore di uzi ako gashema nubwo uba wapfuye utari kubyumva ariko uza ako gashema burya garamarira gabaga ari kuja he ku Mana Imana nayo ibiri kureba ibyiza wabakoreye so reka dukore neza tutwe twagira ute tutwe twatanga tutwe twapfa ndabizi ubuzima bwa hano nyine buraruje ariko kuko nanabivuze ibyiza birarutana amini bibi birarutanwa so wenda kuko mugenzi wa nyine James yavuze ijana gukuraho rimwe gusa urumva rimwe rirasaidiye umuntu urasaidiye umuryango urasigara kuvuga Imana umugisha ahakuye Imana ihongere ndabizi haraba dufite amatwi atandukanye dufite ibitekerezo bitandukanye hari abagira ubushake bwo gufasha hari abagira ubushake bwo kumva ibintu bakabiterera iyo ariko ibyo ntibyabura kuko kandi nta kizabuza ibyo kubaho ariko uburyo wavukanye umutima mwiza nta gukomeze n'uwavukanye uriya wundi nawe nagukomeze nta kibazo ibyo si byabura ariko noneho James ko navuze aracafite agachansi wenda badukurikirana hari abari kuvuga ati ndetse ndakeka kuba no mu comment biri hasi birahaje kandi turabasaba comment muzimanure hepfo kabisa zihaje niyo zaba magana ngahe turazisoma kandi tuzazibagezaho ako none wenda hari gihe cyo comment irazire kuvuga iti none James kuri Amerika ubufasha bwo zidana aratanga akabugenera umuntu uri hariya cyangware nangwa se Uganda uzaba umugezaho nangwa se uzava Amerika ubumugezeho nangwa se hari intumwa bifite izaba umugezaho nangwa se uzabimugezaho gute wabidusobanura hari mwiyo nzira tukabimenya so Amahoro TV nkuko nababyiye turi umuryango kandi twese turi bamwe duturuka hamwe kandi twese dukomoka ku mugabo umwe ari we Yesu Kristo urabizi ukora ibyiza buno muri iyi minsi ntibyumvikane yewe ntibanabihereza agaciro abantu babona basigaye baratwawe n'isi ariko nkuko nababyiye ngo Amahoro TV imaze kugera mu karere ka Cyankware muri kina Cyitaka village ari village naturutsemo nukuvuga ngo dufite ikipe ikomeye aho ngaho so nuvuga ngo utumye ubufasha nje mbushikiriza iyo kipe nyuriye mu zina rya Amahoro TV ndetse naho nja kunyuriza ubufasha bugenda buri Amahoro TV ubufasha mbe so ubwo bufasha bunyurira aho ngaho ndetse nimba wifuza ngo buzagende mu mashusho buri kurebeka nimba ushaka ngo wenda wavuze ngo njyewe James reka nihereho nyine mvuge gutya James nguriye ivirage ya Kinagitaka umuceri n'amavuta n'ibitoki
so nimba ari gutyo wavuze cyangwa se ukavuga ngo mu village cyane gitaka harimo imiryango yo muri kureba mwebwe idashoboye cyangwa se iyo muzabona twaragize ute twarasizeho bari kubabyira ibibazo byo bafite bavuga nti iriya miryango njewe James mbatumiye bino mubibagezeho muzabijana ndi kureba muzabishiramo amashusho binyereke ko imirimo ndi gukora nakoze ko yagize ute ko yagiye no kuvuga ngo kubutuma ni ibintu biri kawaida ni ibintu byoroshe ndetse uko wifuza ngo bugereyo niko buzaje buragerayo. Okay, urakoze cyane. Numva ubusobanuro burahagije ni bwiza cyane. Uko ubushaka ngo utanze ubufasha uko ubushaka ngo burafasha bugende niko buzanagenda. Ubushobozi burahari nta kibazo kihari. Rero wenda twabinyuramo kenshi baravugaga ngo baca umugani ngo abyirwa benshi ariko hakumva bene yo. Burya tugeze natwe burya turakuze. Nafite n'uruhara. Ya ndarufite nyine nishatse myinshiramo gakinga kazuba. So rero abadukurikirana ndakeka muri kubyiyumvira. Ariko muri comment noneho hajemo akabazo ko kubaza ngo ko numva uri gukomoza muri Kinagitaka noneho nimba naravuye muri village Kagoma nangwa se nangwa ndetse nkaba naravuye mu ndingami nkana Kivara nangwa chaka nangwa rwa mwanje ariko nkurikirana Amahoro TV kaba nshaka gufasha umuntu wiyo hari bizashoboka nangwa bizashoboka kuko Amahoro TV tugera hose aho wifuza ubufasha bugere tuzakora ibishoboka byose tuhagere tubuhageze umuntu wifuza ngo tugere tuganire nawe binyuriye mu nzira ya Amahoro TV ndetse n'ubwo bufasha bukanyura muri Amahoro TV tuvuge mwagiranye ikibazo cyangwa se mufitanye ibibazo akavuga ngo weho unufasha wantumira ntabwo nakugira mburye niyo nabanenda gupfa ariko kumva ushaka kumufasha kubera Imana wenda yakunyuriye murabizi amategeko nimbara amategeko nimba iki aravuga ngo dukunda abanzi bacu so nimba ukunda umwanzi wawe ukumva ushaka kumufasha akaba yavuga ngo nuntumira ubufasha nta nubwo nzijyanja kubukura kuri konti buzahabera nanga se buzapfubuza ariko ukumva ushaka kubitunyurizamo twe tuzahagera tuzabanyuriza muri Amahoro TV abadukurikira bagufashije gutya na gutya none bashimiye azagushimira kandi nawe uzishima so nuvuga ngo ahariho hose turahagera aho wifuza turahagera ndetse n'abantu bakunze gutanga comment uzi ngo ahantu runaka hari ibintu bishobora kuja kuri Amahoro TV bikahindura tanga comment timugiye hano mukakorera amakuru nyabuneka ashobora kuduhindurira ubuzima cyangwa se agahindura abo twahasize ubuzima kuko akazi kanyu turagakunda ibyo bintu bizaje biradufasha. Okay. Urumva ahariho hose barahagera burya umuntu ufite amaguru tahatagera. Ikindi kamvuge nubwo hari igihe utaba ufite amaguru ariko ufite hari intumwa waba ufite nyine ufite amaguru iyo ntumura urayituma iragera ahandi ushaka ngo bigere n'ubutumwa bwaho kugira ushaka ngo bugere. Rero hari akantavuze hoti haba haro nico ushaka gushira kwa Amahoro TV gishaka guhindura ahantu fulani wagishiraho ubwo nukuvuga ufite business nawe ndetse yo kurangisha ndetse hari no gusohora ndirimbo kura buri kintu cyose cuzi kinyurira kuri radio kuri ku TV hano cyahanyura byose barabishoboye urumva byose nta kinaniranye gihari burya Imana iri gukora imirimo. Rero murabizi buno turi mu mibuka gamabyarwa ga Yesu Kristo ubwo turi kujya tuje guhekenya inyama tuje kumwezi tuje kuzihiza turya inyama tugire nyine turyoherwe so reka wenda kubwo turi kujya tuje guhekenya nawe kugira aruhuka afata utuzi reka mubwire adusezereho ndetse ababyire ati bye murakoze.
ndabasezera ariko sinari nshaka kugenda kuko ndabakunda numva nifuza guhora mbaganirira kandi ubwo uyu munyamakuru wacu yamaje kugera ngaha ubwo urumva i-comments muraje murifuza zose turabibagezaho tubiganiraho ndetse mukabona ubusobanuro bwimazeyo. So ndasoza mbabwira ngo ubumwe n'imbaraga kandi ubumwe n'intsinzi. Tena twese hamwe dushize hamwe nta kitunanira, twese hamwe turatsinda kandi twese turitsinda. Wumva bavuga itsinda ntago bavuga umuntu umwe ngo ni itsinda. Itsinda buri bari ekipe cyangwa se ikipe ishize hamwe. So twese turi hamwe dushobora kunesha ndetse tukagirira bagenzi bacu neza tukanabafasha. Nibyo nababyenti rimwe kujana rimwe gusa rimwe bishobora guhindura ubuzima bwaho waturutse cyangwa se bw'abantu. Ushobora kurisuzugura nsubwo nkiri nditumye ryamara iki cyangwa se ndaya maroti ryamara iki kaba 5 iba rimwe iba 20 irafasha. Rero murumva nyabuneka suvuga ngo turugushaka nabitana bivuze ko kare ntago dushaka gukira mu bantu cyangwa se ubwo dushaka guhindura ubuzima bw'abantu. Ntago dushaka ngo twumve ngo ahantu runaka umuntu yiyahuye kubera yabuze icyo kugaburira abana cyangwa se umugore yakuyemo inda kubera yabonye atazagabura. No, ibyo ntago tubishaka. Urabizi kenshi na kenshi abantu benshi bakuramo amada, abandi bariyahura cyangwa se bamwe bagatana ugasanga umugore naragushatse ntago urukungaburira ubwo se kujyana avuye iwacu ntaryaga ugasanga birabasenyeye. Rero ibyo ntago tubishaka, ubwo dushaka guhindura ubuzima ndetse no gufasha abantu mu bintu by'ubuzima by'imibereho. Rero gake gake gashobora kukiza mugenzi wawe kandi twese dusize hamwe dushobora kubinesha. Rero ndabasezeye kuri uyu mwanya ariko ndakomeza kubasabira dukomeze kubana ndetse tunasabirane, dusabire abo bose bo tuzi bafite ibibazo kandi dukomeze gusabira izi gahunda zizaje gusoboka tuzishira imbere z'Imana. Okay, arakoze cyane, arakoze kubwo kudusezeraho. Yari umwana wanyu mwari kumwe ni Jimmy kuri Mahoro TV. Turabakiriye comment zanyu, ibitekerezo byanyu turabikeneye ndetse mutibagiye gukora share, like na subscribe kugira ngo amakuru yose atekuje rabacika. Murakoze cyane, Uwiteka Nyiringabo abane namwe. Ciao ciao, salute.